BBC, The Biz, MD Dala, Pacento, tu hafi msaza. Kukirisani imana no kuririmba n'iyindi kuri njyewe hahirwa umenya ibye akaguma mu gakiza kadacimanza niyigire bamenya ngo naracishwe mu makote tujuru ubutumwa bw'imana bumugiraho umutoneka iteka iyo mbwiriza ubutumwa bwiza sinjira icyo nirata kuko ari byo matirwa gukora umunsi ku wundi nzafasha abababaye impfubyi n'abana bo ku mihanda ndetse navuze ubutumwa bwiza nabona ingorane ibitambaro mu mutwe amashupa agera ku birenge amakaruvate mu ijosi amapayipo mu ntoki ku isura turabakizwa ese n'imitima ni oke dore ntambara mu madini y'abarwanya imyanya mikuru imyaka ku bakristo ku ruhu amahoro kumanika yanje ndi mu ruhande rw'abasani kandi dore nje mbwiriza ushaka wamesa kamwe no kumara amaza byakubera aragowe ugira icyo ahindura ku ijambo ry'imana we Reka nkubase yibona ukora mabi wikinze inyuma ya Bible isengesho ntigucika nyamara ubugomo burusha Goliyati mundeke nanje nkure ndashaka kuba umugabo ndasimbura data dawe mbona wararuhiye ubusa ibyiza mwasangiye sibyo byamuzamutsemo wagaburiye imbwa mbi ariko nzaguhorera ngo sinzahorana amarira umushinya n'agahinda by'abana b'umuhanda uwasigye aracyandeberera mawe sibere gusa yongeyeho n'ibindi mama wumva ubutumwa maze neza iganze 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 igihe no kubatagira urukundo abo bita babatuwe ngo basizwe amavuta y'umugisha mugushije ishyano kuko no mwita abapagani basigaye babasha kwera imbuto Inkomoko ya kagakobwa ni ubusambanyi bwa Padiri na Maria Rosa bahuriye kuri alitari Rosa aje guhabwa ukaristiya umushumba murasira arinyaho amusaba kuzamusura iwe kubw'icyaha nk'icyo havutse agakobwa Imana yirihanganire abamukora ibyo yari yaraguteye nk'umushumba mwiza uzayobora inama ze none wowe uririrwa uyiyanda ari kuyisebya nyagasani Kristo akweze kuko ntuzabona icyo usubiza ku munsi w'ishiraniro uguze iki ukora ibyo mu isinagogi ntabwo ngo wigatira agabwiriza hari agasisita yateye inda hari n'agakecuru karuguru aherutse kuyitomeka umuhara uturadara amukura mu wamararungu gasaba imbwa ngo nzaba imbwa Imana ikunda abayo mu kazi nta mikino mwa nta n'ubuhesi nk'ubwo Imana yanga abayirakaza nka cya gikobwa cyambwirizaga none amakuru numva ngo ubu gikina amapixi Eugene nyagasarazana benshi Draxis icyo cyaha gusa arabikinga ijoro mu byaha ku manywa bakigira intama ashaka dimashe mu rusengero ari abambuza iruharwa ari abahinduranya amadini kubera ubutunzi bw'isi gusenga mwabihinduye business muzabona ingorane ngo turi ibirara intumwa itera uko ishaka muvandi ntugacire umuntu urubanza kuko wavuga ibyo bwakwira bugaca bavuga ngo mwami mwami siko bose bazabona ijuru imirimo myiza y'umuntu ntizamugeza imbere y'imana aha bakizi by'isi byaranyobeye uko umuntu asigaye akizwa mu rusengero nyamara wageriwe ugasanga ariwe munyabyaha wa mbere bakizi by'isi byaranyobeye uko umuntu asigaye akizwa mu rusengero nyamara wageriwe ugasanga ariwe munyabyaha wa mbere Amahoro kumanika ya Future Boys Big up to you manager number one Abantu nkabo
ishyano.